Abakurusha n'urugo. Dusanzwe tuzi ko rero muri Afurika hari abagore b'intangarugero kandi bubaka urugo ndetse rugakomera, ariko by'umwihariko mu gihugu cy'u Rwanda dufite umwihariko wacu utuma urugo rubasha gukomera ndetse rukabasha gutera imbere. Iryo banga rero tugiye kurirebaho. Ese ni irihe banga Abanyarwandakazi barusha abandi bategarugori bo mu bindi bihugu bya Afurika duturanye? Tugiye kurebera hamwe rero iryo banga, ese ni irihe? Ndabizi ko amashyushyu yabishe, muribaza iryo banga ni irihe, ryabayobeye. Muri kumwe nanjye muganga Speciose hamwe na n'ivuriro rya Hidden Polyclinic Natural Medicine. Nimero y'ivuriro ni 0788817925. Dukomeje rero, ikiganiro cyacu kigiye kugaruka ku ibanga ry'umutegarugori w'u Rwanda, ku ibanga ry'Umunyarwandakazi muri make. Ibanga rero nta rindi, ibanga nta rindi.